umusaza narivuga ubushaka kandi hano twaba tuvumba ubwo naho ubuta mwana byuka abana ikintu usukumbo numfanye mwana ni ikiro cyatumye uhera gutyo uko turi mu mpande uhagira umuntu usanga ni ariko se ntago wabimenye uziko Pascal afite umuntu mukuru ucyuye wumve ko madame yanyinginze ngo tujyane ariko nanze kugera ubu ngubu nana mwoherereje geze kare hari ibyo kunywa hari ibyo kurya umva hari akabenzi hari ibikini inyama amafi bese nazazindi zihebe bazose umva bose wacu aho hano ari kirori ni ko Pascal ngo ari amabuno y'ibiryo akuzi ko nanjye kuza Pascal yambiye ngo ninza kugira hano ku rupangu rwa munyu imbere bamenye umucanga neza wenda gushira ngo kugipangu cy'umutuku ebantu ngo umuntu wese nza guhura nawe ngo mubaze ngo kwa Pascal ni he ngarahitandanya ngo kuko nginda arazwi uzi kazwi kurusha ya modoka y'igishingwe nuri ni hari imbere bantu hehe he ni hari imbere gato utambitse gatoya ukamanuka iburyo bwawe mu majyepfo kuri dogra 40 Newton's law what urabona igipangu cy'ubururu nugera imbere gato wibuke x minus 1 hey iko z ku gipangu cy'icyatsi kwibuke yuko muri square root yaki avogadro mbese wowe tumuntu muri wa 15 naho ngaho yewe none se ko numva wacanganya watujyanye yo canganye ha hepfo muri square minus 1 ni hari abantu imbere none se ko numva wagoranye watujyanye yo mbajyane yo gukora iki kandi nakubwiye ko dutubiye mu kirori cye nese bishoboka gute Pascal uburyo baratumye abagabo muri bread shower kandi zikijyamo abagore gusa ikindi kandi nuko Pascal umurokore kandi mwebwe ribi bisatse mufite muri kubona kubisatse mu mwe mufite ntago byumvikana tonto waje twakubaza ako mana rata umva se rata waturangiye kwa Pascal ariko dusengana na madamu we ako rata yesu ni igitangaza uzi ko twe tuyobye neza neza iyo tutabona uyu mugabo nukuri pe rata waturangiye kwa Pascal dore naho hepfo gato muneta amahoro ntabwo agoranye none se watwereka niba tutakugoye ngaho reka tugende mpabere ariko sundora wigize ibiki ako mana shitani ni umugome reba nk'ukuntu yarafashe akajwi kanjye keza katakagira akajwi k'umuruntu rw'urugabo ko ndayitsinze mu izina rya yesu toka shitani mu izina rya yesu mana rato yene mabereke ngwino natatwe kuri atwereke we urimo kugenda nk'ibande none sikari ko ngenda none se ninde mudamu mugenda kimwe usuko urimo kugenda mu cyo gitenge impfuniko zaze kishushanya mu kajya ngo nkiza bugo tarabama ariko ibyo ni isebanye ko mutazas turaje mwana w'Imana mana nawe turajyanye nimukansiga ariko se ntabwo umunsi ko duturanye ntabwo twagusiga Pascal nawe uramuzi ndamuzi mana aha dore kwa Pascal turahageze ibyanjye birarangiye nge nigenda ni hariya ni hariya cyane rero urakoze mwana w'Imana n'ukuri ko Imana Imana ikuri umugisha nakibe mana dore umugabo mwiza gusura turagusanga hehe imbere sibyo mana aha rero ubu ngubu tugiye kubyaba tubone bivuga se ahubwo ko tugiye kuhasiga amateka ku buryo n'abasigaye bose bazajya batwibukira ahubwo reka mubwire wa mugabo wari wabwiye ngo ajye kutunekera wamuhamagaye akaza natwe cyane kuvumba reka ibyo kusa sinariko uzi uwo none ahageze aratema mpaka akagukumba nta n'ikintu na kimwe wasanga yewe wowe ndumva ari umwuzi kurongonda reka tugendere ibyege ibigore by'imbambare buri muri muzi ngo muransize mwamasutwa nahigireyo mwanshege hasi kandi wabwiwe n'iki tuza sha ubwo mba nababonye kandi twitwa ngo tuvumbire hamwe mutuze bana mwishwana n'ubundi byo byarangiye ahubwo mureke twinjire ako mbere yuko twinjire ndabasaba kwitwararika no kuza kwisanisha neza n'ahantu tugiye kuvumba sibyo ntaza kubona mwatangiye ibintu byo gusahinda muri nyumva neza ibyo turabizi nawe urabizi se tuza sha ibyo nabimenye mu myaka 10 ishize nta mpamvu yo gukomeza kubimbwira oke ngaho tugenda gusa ataza kugira umuntu uciko nkumva atangiye kuvuga ikijwi cy'abagabo kandi tugiye kuvumba kumvise wane
ndabona rero mwese mwaje mwandubahirije amasaha ndagira ngo bashimire cyane nkuko mubizi rero cyumweru kizaza nibwo mfite ubukwe n'umugabo wanjye Pascal nkaba natumiye rero nk'ababyeyi cyangwa se abamama bafite abana dore ko mwese mwanarongoye imbere yanjye kugira ngo mumfashe kuma inama z'urugo rwanjye yego ese waba wararongoye simbimenye what nanjye nengiye kukubazaho uburyo warongoye simbimenye nanjye mucuceke rero nk'inshuti zanjye mwendabazi ariko mwebwe nago muziranye ubwanyu nifuzaga rero ko kwabanza tukamenyana muri twebwe tukakomeza twagira indi mihango nakoze nitwa mama Prudence nkaba n'inshuti ya Rebecca nanjye nitwa mama Musa bombes nkaba n'inshuti ya Rebecca Nanjye nitwa mama muri Solange nkaba ndi inshuti na Rebecca nanjye banyita mama Mira nkaba ndi inshuti na Rebecca nanjye banyita mama Bibuna ndi inshuti na Rebecca Burakoze ndaje kuba ijambo ariko wowe ndabona ntakuzi ok ntabwo tuziranye ariko kewe ziranye n'ubugabo wawe kubera ko kera ubugabo wawe hari utwigaga twarasabukaga tukasabuka kuko gera we buretirira twararyabaye ngo mwagize mute munyumvishe nabi murakoze ntabwo navugaga kuryamara byo ku ravugaga ko twararaga buri dorotwari ibwe gendara ku gitanda kimwe nawe arara ku kindi ruko guko twasabukaga ku bitanda bitandukanye witwa nde banda yitwa baba asubuta murakoze kumi ijambo nitwa mama Kamanayo nkaba ndi inshuti y'umugabo wawe Pascal murakoze nanjye nitwa mama Bizuru wa Bisutu ndi inshuti n'umugabo wawe Pascal murakoze mwese ubu twatangiye igikorwa cyatuzanye urabona akabaye kubona arangije gushaka kera gusa habaye ibintu byo gutinya kubera ibise bambwira nyine ngo birajyana biba ngombwa ko mbambiretseho mani ibise biraryana mama Bizutu ni mubizi barabibwiye nanjye kuko ko ibise biraryana cyane niyo mpamvu twiteranyije ahangaha kugira ngo nkamwe nk'abamama bafite experience muri byo bazagende banyigisha nyine mu gihe narabigeramo nzamenye uko mbyitwaramo rero nagira ngo duhere ku mama mukuru ntabwo nari muzi neza reka duhere kuri mama Sumuta mama Sumuta umwanya ni uwawe mama Sumuta ko tavuga ako ngo kugwa gashano kitwa mama Sumuta kare ko katavuga wavuze wagashinze mama Sumuta gose gicucu bikore uyu mama Sumuta uri hano mana mumbabarire wumva niba giye ko mfite umwana witwa Sumuta mana umva muri katsumwe bakunda kwita umwana wanjye kusamuka kubera ko arasabuka kasabuka kasabuka ubwo ariko nacyo reka tugaruke ku kibazo wari umbajije umva ibise biraryana ebe kubera ko ibise biraryana ntabwo wabyumva ibise biraryana kuko umuntu wabikubwira ni mama Bizutu ndetse na mama Kamanayo baranga kubera ko niho twabaga turi kumwe kwa muganga mvuga ngo cyamfataga mana ukagira ngo ni imashini z'ikimbyumba turi mu nda yanjye ako kuko numva mu bwe tuwareta ibahe dore ko ataho ngaho bari tuyigeraho nanjye nakubwiye kare mwandangiye nanjye nkajyayo nawe kataho mana wanditse nkajya kubwiye rero ariko nanjye nari nahagutanze mama Sumuta we ni njyewe waje mbere hehe ego kuzi ko ufite n'imwemwe ni ukuvuga ukuze kuvumba nimba uje kuvumba bavuze ngo ugomba